Hey guys, ni zile ko twari tumaze imitsi tutabonana. Ikintu cy'ambere nshaka kubandikira ni filme maze imitsi kunsa long distance. Ubu yahageze kuri channel ya yitwa Long Distance TV. Wajya kuri link hasi ya Gatarina uraza gutubonaho link ya Long Distance. Kandi mwirebe guys ni nziza. Musangize n'abandi kujya tubahe n'izindi episode nyinshi. Muzajya mubibona kenshi kenshi buri cyumweru muzajya mubibona nka kabiri. Please. Mudushalinge kandi mwirebe cyane. Nibwo nasize muri yaka ntihagira umuntu n'umwe uzinjira muri inzu. Wowe numvaga naranakwibaje. Ntashano kukubona. Mbese urebye hanini nibyo bintu yandose kugira ngo nguhurwe. Bibagire ubu bwo bugomere. Yemere bijye bagende umaze amezi atatu. Rebe ukuntu ugarutse. Wose wabuze n'umugore winjira nabura ngo akuremere. Yo agaruka kwanyu meza gutyo. Kiro bana narasize nza. Ndumukecyo. Asko cyo kigarutse kimeze nk'igicukuri bijuru. Reba uko ugarutse ugasangaza. Nicere ukabaza ka. Hani usabye imbabazi. Hani nago yari ngiye ubwe. Kugira ngo ubone ko ngende umwe. Wavuye hangaha naga amasambu yose bayagurishije. Naho nicaye. Icara ahangaha. Fantabit. Sundi wako ubutavuga bimeze neza. Sundi wako ubutavuga bimeze neza. Kunde abagurutse wacye. Nashaka kumbira iki? Kutavuga wabaye iki? Akonje amanze nkubaze. Mbaze iki? Wahereye he? Kugira ngo buriya ugende ushukashuka sumana kwemera. Mushuka? Ubwo se urareba ukabona tutaberanye? Si ubundi nkawe uzatoka. Ese nkawe uba wikaza wizamura wizamushwiriye. I don't give a fuck about you. Let's go. Utangiye kumbwira ibiki se? Ntakubwira ibyo nshaka. Erega umenye kuri murumuna w'umugabo. Utangiye noneho gushaka kunuka mu cyongereza ngo nuko ntakize. Uzajya utuza. Arangiza ukazi. Nakubwiye ngo ndekure. Nongeye no kumfata. Utabona ngewe. Ayo maherena yose ufite ngewe nyafashe nkayashikuza. Wayakora iki? Nayashikuza. Uzi ko nagutarura nanjye nkagucurika. Ngaho ngaho ibe. Kureka gashitani sumana yazanye. Cyaje turimo rwoserera ry'amakuru atama muwawe ibibazo byinshi narebye ku mwana wanjye ashobora kuzaha kubitirirwa amashereka ntakiyabona ko ntabwo nari ndi kumwe bikoma nta kintu na kimwe nari mfite niwo kujya umwana wanjye rero
makuru atacakubita cyangwa bari no kuzana mu rugo nta wamenya umuntu ubikwa kuroga se ntihanisha n'umwana bitagira nibwo ari handangiye kwa mushiki wa wundi uba umutara ese umwana ujyanye koreye ma aya nubwo ari mu mutara kwa wa mushiki wawe ntuzi n'andi mahitamo nari mfite bebe mu mutara bagira inka barorora bagira ikingi nta kintu na kimwe nari mfite nta kindi kintu ari gukora kujya umwana wanjye azapfira inaha navuze kamujyane mu mutara ni ku maraso yawe ameze neza buri munsi turavugana umwana n'ubu urusha kumukora mu mutara ni kure tuzajya kumuzana uko ugarutse nyine ntuzi shiri nari kuboha ejo sinakera pe ejo tugomba kumuzana ko ndamukunda kamubwire shiri uzi ibibazo wansigiye kuva wajya Dubai nta n'ijana ryo guhana ari mfite wibaze ko ubukoko azumva ari 188 nara niriya fanta ubonye tumwenda turatuvange turiye nibyo nikopesheje aho bumwe yafangiye kwishura nciye intege saho None sugiye cyo kwapo suri gusiye kwapo ako katuye bagije ku mama ari guhiga bone cyose birambye no so ubwo usko mama ashaka kwica bone ushaka kujya yazabica iyi mpamvu kwivugishwa gutyo nuko utazi ibintu mama yavuze mama namwiyumviye nimugoroba ahabaga kandi akeka ko ari wa muganga yambwiye ngo dukuremo inda nkanga aramubwira ngo byanga yakakanga katabyemera turayikuramo ibaze mama ushaka gukuramo inda y'amezi ibi ngo aragutse mama yayikuramo gusa ariko mama uyobewe ubwicanyi bwe cyangwa waramwibagiwe noneho ushaka yo kujya ngiye banyikire hano ndagiye ushaka kugenda ukajya kwa bone ukagendanye kwa bone bo atuwagiye ureka gukina wumva ngiye bone urabizi mama niba ari gushaka ashaka kumwica urabizi yirirwaga mucurakiza kuri telefone yawe ashaka kumwica ushaka kujyayo babicane se ntabwo azabimenya kandi ari guhiga bone noneho azakwicara n'umwana wawe na bone abice mwese mbabarira mbabarira mama ni umugome ushaka kunyicira umwana none sinkurike tujya kwa bone tujye mu rugo mama ntabwo yayo uri gukina wowe n'umwicanyi mama nizere ko ibyo uri kuvuga byose wagira ngo waramwibagiwe kuko numva yakubereye mushya ntabwo indingara gutya suri kubona yayo ariko si njye urandusha ibintu niyumvi urandusha ibintu niyumvi mama ushaka kunyicira shari kubona koko mama we ndumva mbabaye niviriye ku gasatira aho hirya nkubitana na murumuna wawe ngo niwe fanta uzi ibintu nkoreye arantutse arandengereje n'agasuzuguro byaheheze ko atangiye kuntuka ngo wagikobwa ngo se ubundi ngo woheje ngo mukuru wanjye ngo ubundi ngo uki ngo ubona yakomeye ibigambo byinshi birenze fanta niwe umbwiye uko nyine dushatse no kurwana maze ngenda babaye nge nzitahira kuko ibi bintu ntabwo nabishobora si nguyu se bro iyi shitani yawe y'umugore wazanye ahangaha uzi ukuntu angaraguye
Ushaka no kumuntu noneho ushaka no gute usibye na mama kumwica na police bibonye ko yaguteye umwana gutya yanamufunga ngo umwana aratwita adatwita
ubwo se wowe uri kubona uyibashije Tofu. Arare utangiye kuzaje umenya gukora imirimo sha. Bishabyihoresha. Ubundi mukuru wanjye yataza. Ariko kumwe ukora nase ndaje ngo bihagare. Kuri yanjye yataze ntabwo ari kuzamenya ko n'imirimo igomba gukora. Sha Fanta. Ufite mukuru n'umukobwa yarankosoye. Yaranzamwe yangeze ibicu. Yego nyine. Oye watangira gushaka kwigira umuntu n'umugabo uraho ngaho. Ndebe akufaka. Afite umugore mwiza w'ikizubazuba rwo. Hari nawe mukazana wanjye. Ndashitani wajya ngo nishumure tangiye nago nikunda. Wa satani. Cece aramutse akumvise. Ari kumva. Wende so abrani wabazwa n'icyo kumuvugira ko nawe bwa uraga shitani kakazaba. Ariko ngo nawe ngo nawe arimo gukubitwa muri iyi. Nyine mbanze n'icyara urabo. Uretse. Umura ariko asumari noneho yarakwemeje cyangwa ngo ni njye uzajya uwaroza unyigiraho uko wiboneye shareka fanta nambere wowe ukiba mu rugo utajya gutembera nibura wowe washyiragamo imiyaga ibaza umuntu atiye kukuzamura akakugeza ibicu imbe yashaka ngo mbe muremure amvanye kuri ubu butaka kuri iyi si kuko n'ubu nsanzwe ndi mugufi yaranyemeje no kuri kw'Imana ariko nawe ngo amakuru mfite nawe ngo aragukosoye umwana wawe w'umuntu ntamukunda sibyo none se ndajyahe ashireka mubwire ngiye igitekerezo ngiye bawe sibyo reka mubwire reka tukubwire kwa kuna waburu ubwenge kwande gukora iki ari njye kwica none se mama aho kujya za kwica kwicira none sahita amenye ko nite bati ibyo bintu arabyakira mama ndi wowe uratekereza mama sasita ninjoro sasita mu gitondo bari kwa side uragira ngo nge urumva tamba reka ngubwire ntabwo nje ko mama yicira umwana cyo kuvuga byo turagenda tubwire Gatarina dore na Said tubabwire ukuntu bimeze ko mama ashaka kugukurira minda basi bagiye bagu bibwire Said amenye ko none ahubwo usuwaje ureka ari Said na mama ninduka mama se ko yabyaje mama za Said ashobora kutabyemera bose kandi ko nabo kamfata ku ngufu bakamurira mu mwana Said ni umuntu ukuze urumva Said ni umuntu ukuze reka nkwibwire nge simbi kwije Babarira ntabwo najya kuwa Gatarina no kumutera stress yaranyihanangirije arambuza ndanga none dore ibisubizo nkuyemo nta muntu rega nta muntu ibi bintu bibazo nta muntu bitaba none se ndumva mfite n'isoni kwa Saidi ntabwo Babarira basi tugende Gatarina ndabizari none basi urankunda ndagukunda none se nakubwira ibyo bintu nakunda wikongera kumbwira ijambo basi Yese njye ikintu ngiye mba mbona kari akagore nzagafata nkazingazinga uramenye uramutse ukoze kuriya mugore noneho yakwica mukuru wawe ariko ubundi reka nzagapondaponda nkuko nawe naguponda ntacyo umva wahetse tukaba umwe tugakundana none tukazamukubita uwa babiri nacyo ngo kije ngo ndakibwira ngo dufatanye tuzakubite mukuru wacyo ngo kizakubita umugore wabo ntabwo wowe ufite ibibazo imbabare basi reka dushaka hano ngiye gushaka siko mu rugo none se ati reka nkwibariza akantu kamwe urajya njye nawe turagenda dushaka akazi ko mu rugo turi babiri n'uwo mwana utwite wowe ujye ugakora njye unyitewe ninde muntu umuntu ufite uwo mutima wabikwemera ninde
Saidi nu mufani ne watu. Saidi nu mufani ne watu gatari nara tu. Mbabari anda ku. Mana na mucha gutera gatari nara. Bone kwa bone na mwaja yo. Nasura kanje kwa bone azanyi to nushiri wanje azaw mugabo wanje. Simbi kuije. Sindu mufani ne watu na mwaja. Shana sunda nani wenda nani wenda. Na anu kumari. Bari abasi nje nyumvira. Nyumvira mufani ne watu. Nu ugiri icyuba nje nzabyihe. Mariya nusumbura ntabwo najya kwa Saidi nge mfite n'isoni. Fungura umutima wawe ndakwiye. Reba iyo foto ni kwinjira mbese. Saidi nawe ndabizi arakugirira impuhwe. None se ubu niwe wabihisemo kubagura. Nta nubwo ndi kwifotora ndiyo ndemera ndi. Mbabarira ndakwizeye. Mbabura ntabwo najya kwa Saidi. Kereka basi tubibwiye gatari na wenyine akamishaga Saidi. Basi turabibwira turabibwira gatari. Basi reka tugende tubwire gatari na asaguze ishati n'ubusanzwe. Nta handi hantu twari. Mama kubyarwa n'umubyeyi mubi we. Halo? Nyogo, wavuze ibyabaye none? Papa yaje ni muzima yakize yumva dufite ibyishimo byinshi hano mu rugo. Ni wowe ubura rwose ejo uzaze. Ai, umva rero nk'uko ukuntu gahunda zimeze.